السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب مصطفى محمد صلوات الله والسلام عليه. دشيما الله سبحانه وتعالى وكيد تجاك كان يكجر وتري برهمن ومن يبقى فقه وكب قاعد يبوت جراه وقرقوا الله مرابي زيكو تقاسوزي لجي كنبودي نهامن ياشو يبا مني بابا صحابة إجانا من أنغتاتو باجي زفتوا نيش muribo tuzagusozereza ku bamenyi bane bari bafite amashuri akomeye kugeza ubwo tubwirwa ko abo bane niho abayimamu bacu bane dufite mu Uislamu aribo bagenda bakurikira mu gukemura cyangwa se mu kudusobanura ubumenyi bwa fiqh. Abo basahaba bane rero nifuje ko turebera hamwe amwe mu mateka y'abaranzi nkuko imadina tusanga Zaid bin Thabit na Abdullah bin Umar. Uyu Zaid bin Thabit radiyallahu anhu numwe mu basahaba yinjiye idini afite imyaka 11 igihe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaramaze kwimuka ageze i Madina. Uyu mwana yegera umwimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwigaho Qur'ani anamwigaho n'ubundi bumenyi bugiye butandukanye. Amaze kugira imyaka 13 nibwo yifuje gufatanya na bagenzi be mu rugamba rwa Badiri aho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaragiye guhangana n'uwaruje amuteye mu banzi ba Kiislamu cyangwa se abanzi ba Kiislamu baturutse Makka aho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yavukaga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abonye umwana abona ari muto cyane yanga ko aparticipa muri rugamba. Uyu mwana yatanya agahinda kenshi cyane akubita agatoki ku kandi avuga ati ibyo ntashoboye kurwanirira idini muri rugamba insha Allah nzarwanira idini nkoresheje ubumenyi. Ntibyatinze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamusabye ko agomba kwiga ururimi rw'igiheburayo yarwize mu minsi 15. Umva ubuhanga uyu mwana yari afite. Zaid bin Thabit ubundi buhanga bwe nuko Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu amaze kubona ko benshi mu basahaba bamaze kwitaba imana bayifaje igitabo cy'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mu mutwe yasabye Zaid bin Thabit ko akusanya bahanga nkawe bafashe Qur'ani mu mutwe bagahuriza Qur'ani hamwe mu gitabo kimwe. Zaid yafashe iya mbere mu gukora ako kazi kaje gusozwa ku gihe cya Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Bagaragu ba Allah Zaid urundi rugero tumufataho ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu umuvuga hagira ati ushaka gusobanukirwa ubumenyi bwa fara'id yani ubumenyi bw'izungura agiyegera Zaid bin Thabit. Uyu Zaid rero yatabarutse afite imyaka cyangwa se yatabarutse mu mwaka wa 45 wa Hijri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب مصطفى محمد صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وقرقوا الله تجاكم إذا تريد برهامك أما تكارانزي أبا صحبه بني بروا فتي أمغاني أكمي يتعاني مروا مني بقافقي تجزرين كري عبد الله بن عمر. عبد الله بن عمر هو أن أمغي مؤمني بمدينة أليكو ياساقا ناهو بمغي مؤمني أو فتاكولي زيد بن ثابت كويراكو زيد يروم مهانغا كومروشا ariko ntibyakuye ko na Abdullah ubuhanga bwe butandikwa n'abamenyi ba fiqh kugeza ubwo kuri isaha. Iyo urebye uruherekane rw'umenyi dufite bwa fiqh nabwo uraza bukagaruka bukagera kuri uyu mwana bise cyangwa se bitwaga Abdullah ibn Umar. Uyu mungu rero wa Khattab wa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ni umwana w'injiye idini afite imyaka 4 mu gihe papa yaramaze kwinjira idini cyangwa se amaze gutangaza ko ari kumwe n'abayisilamu igihe bari Makka. Yimukana na papa we yimukika ava Makka ajya i Madina yegera aba hafi n'umwimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwigaho Qur'ani n'ubumenyi bwa fiqh. Abdullah atubwira ko muri zimwe muri ahadisi zamugizeho ingaruka nziza cyangwa se ahadisi zamugizeho ta'athir nuko ni igihe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamusanze mu isoko amufata ku rutugu aramubwira ati ya Abdullah ish fi dunya kannaka gharib aw abir sabir. Ewe Abdullah ujiba hano kuri yisi nk'umugenzi cyangwa se nk'umuntu wihitira. Ibi byateye Abdullah ko agira igihagararo.